Ihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV hino mu ngo abanyarwanda je skizo bampanga icyogere mu nkuba abandi kumwe na Bishop Grip tumereye naba ariko twibereye mu mihanda nyine bisanzwe komera cyane Bishop ubura cyane banza ubwo ari wowe inepe nge yari covid covid eh niyo mpamvu nakunda guhunga abantu nkajya kure yabo no se wagira ngo covid yarawe yari yaragiye ngo warumaze iminsi rero warabuze mu makuru yo ku mihanda ugenda utwa updating niba ari kubera Range Rover na ukaba wibera mu mihanda yindi nago tubizi andi muri personal time family time na church time ariko mwa breaking ama news ataye ubwoba cyane ya Pastor Claude Pastor Mutesi bari abantu ko ari babiri ubatse views muri ibyumweru bitatu bishize bagaburiye aba YouTuber bagaburiye aba YouTuber kabisa ese ko nabonye bagenda bakuzana mu bintu by'ibiganiro byabo bira bintu byo wabije mu te pasta nange byashoboka bishobora kuba nange hari sigaye nange ndi igicuruzwa kuko ngiye kwibona nkabona mu kiganiro ifoto yanjye nakurikira ikiganiro nkabura aho bamvuze ariko bisho hari ibintu maze iminsi utatugezaho amakuru kandi by'ingenzi kubijyanye na sober living home kuri ubu ngubu ibintu bigeze hehe sober living home ubu aho bigeze nabonye inkuru yasohotse ko hari umuseneta uturuka mu barere ya Navajo cyangwa uturuka mu ba Indians wamaze gupasinga bill arimo arapushinga bill cyangwa se arashaka ko habaho kurenganurwa kw'abahinde bagira ibibazo muri soba living bikaba ari ibintu ubwo bigeze byanyuze kwa seneta byanyuze binyura kwa gavana bigira kwa Attorney General urumva bigiye kugera kuri level ya federal none iyo uvuze ngo gupassing bill ndagira ngo wende dusobanurire ku buryo n'umuntu wende ushobora kuba ari za Canada ari muri Europe abashe kuba yasobanukirwa byagenze bite ubundi muri soba duheruka kutubwira ngo ibintu birakomeje ubu ngo amafaranga nibwo agiye gutangira kuboneka byagenze gute rero ndagira ngo dusobanurire kugira ngo n'umuntu utaradukurikiye mu nkuru zacu za mbere abashe kuba yasobanukirwa gupasinga biri ni ukuvuga gute nimba bavuze ngo state ya pasinze biri cyangwa federal cyangwa white house ya pasinze biri ni ukuvuga gute nivuga ngo ni imyanzuro iba yatanzwe igatangwa nk'igitekerezo eyi itanzwe n'abaseneta itanzwe n'abagavana iyo myanzuro iyo ishyizwe mu bikorwa nibyo bita gupasinga kwemezwa iyo myanzuro runaka wenda yo kongera amashuri se yo gukora imihanda se yo kugabanya amataxi se ibyo nibyo rero indoko yari imyanzuro isa nkaho basaba leta ngo ikurikirane abakoze sober living nabi cyangwa se irenganure abarenganiye muri sober living ntabwo rero aba ari imyanzuro gusa ahubwo ni imyanzuro ibijyanwe na budget niyo mpamvu babyita bill rose bisho kuri ubu ngubu sober living yarahagaze abantu ntabwo bakimo barayora bya bifaranga bayoraga bimeze bite sober living ntabwo yahagaze ibi wenda iyo tubivuze abantu abona ko ari plug ntabwo sober living yahagaze wenda muri African community ishobora kuba yaragenze buhoro cyangwa arimo bene wacu bagiremo ibyago ariko abazungu n'abandi bantu barimo barakora sober living ubu tuvugana rwose arumva barahembwa se sinzi niba access bahemba ariko icyo nakubwira cyo amakliniki ya sober living arahari jya no kuri Google pe uvuge ngo sober living in Arizona baraguha amanimero uhamagara barakubwira ngo we are open none se ko ubona bene wacu b'abanyafurika bino bintu babivuyemo abandi bakagenda bavuga ko byamaze isosi yamenetsemo injishi wowe ubona ari iyihe mpamvu wenda ni ukubera wenda ko batabikoze neza ni ukubera gutinya ibibazo byazaturuka mu nyuma bimeze bite rega ikintu cyose kiva mu mafaranga y'umufuka wa leta ni nka kuriya waka food stamp wayibisobanura nabi bakayikwima ni nka kuriya ukora amataxi wenda ukabeshyamo akantu cyangwa ukibeshya ubwawe bakayaguha ariko ay'umwaka utaha bakayakwima bakiyishyura sober living ni prior leta ni politiki ya leta yashaka kugira ngo igabanye ibiyobyabwenge mu bantu ariko uburyo ki ikora n'uburyo ki leta ishaka ko ikorwa iyo utabyubahirije niho biba bibayemo ingorane leta hari uko ibishaka hari uko ishaka ko bikorwa bene wacu rero harimo wenda bataragiye babikora nk'uko leta ibishaka ni nayo mpamvu tugira ibyago
kuki nta munyamakuru n'umwe w'umunyamerika uvuga ku butaka bwa Arizona cyangwa he uravuga ibyiza sober living ya Maria bene bano bantu kubera iki byaterwa none nuko wenda bene gufata amafaranga ya sober living bashatse kubikora nkaho byabaye ubwiru ukabona wenda babikoze nabo bwabo batize ibyo barimo barakora akaba nayo mpamvu wenda badashobora guhaguruka bakagenda kujya gushaka nabo umuntu bavuganira mu buryo bweruye babigize ubwiru rero ntabwo leta igwa amafaranga y'ubwiru amafaranga ya leta bari ku muhanda nko kuri abazino kampani zose tuzisanga ku muhanda umuntu wese wemera gufata cheque ya leta akayivunjisha akayikira kuri akawunti ye ni wa muntu uba wemera no kujya kuri televiziyo akisobanura akavuga ibyo akora ubaye ufata amafaranga ya leta ukaba utashaka kugaragara nuko ushaka udashaka kwitaba telefone ya leta cyangwa n'abandi bantu baguhamagaye haba harimo ikibazo gikomeye biravugwa ko amafaranga yafashwe yari menshi cyane kurenza amafaranga abantu bashobora kuba batekereza mu matwi yabo nuko uvuga ngo wenda umuntu wakoze neza cyane ku mwaka ashobora ko yakwinjiza 200,300 ariko ayo ni amafaranga rwose umuntu yakoreraga mu byumweru bibiri mu gihe cya Sober Living Home so ayo ni amafaranga kuva Amerika yaremwa cyangwa se yakwitwa Amerika nta muntu wari wakayakorera kugeza amaginga yangaye uretse wende ejo bodi muri soba abantu bikubitiye nyine mu kimashini bagatombageza amafaranga ndetse biravugwa ko umwe mu basore babiringaga bari basanzwe n'ubundi bakora ikijyanye na billing yivugiye wenyine ku bitangazamakuru bikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arababwira ati jyewe ubundi banyitaga printing machine nakubitagamo ibifaranga bikaze ubwe wenyine niko yivugiye icyo kintu urabona kidashobora kuza kugira ingaruka ku bantu bose bakoranye n'uwo musore wiyise printing machine dore ko yanamaze kudisappearing ntabwo ari ugushoba none si ingaruka ntizabaye ntituzirimo umusore bita Faruku nyirangura munsi naramwumvishe yivugiye wenyine ubwe ku gitangazamakuru gikomeye yuko yari printing machine wenyine yakubitagamo bigatumbagira nta muwe yarafite ni ukuvuga ngo nkeka ko ashobora kuba yarabirangije ibyo yavuze nyine ashobora kuba yarabirangije ibye ya biragaragara kandi birumvikana nicyo tubabwira hari uwakoraga billing azi ko atazabira mama atazabitindamo agakora yigendera hari uwakoze billing azi ko agomba kuguma muri iyo industry akabikora akora compliance rero niyo mpamvu ntabwo ingaruka tukizitegereje ahubwo tumwe twatangiye kuzinjiramo uku guhomba uku gufungwa kwa business z'abantu uku gutakaza uku kugwatira amafaranga yabo uku gutegera abantu bivuga by'indege n'ibiki byose ama transaction akahagarara ingaruka tuzirimo ingaruka tuzirimo cyane ingaruka tuzirimo none se ibijyanye wenda n'imisoro ndabizi neza ko ubusanzwe ubizi kubijyanye n'imisoro ndetse nubwo umuntu yaba yarayoye ibifaranga bingana kuriya imisoro byo biba bihagaze bite nk'uko nabigusobanuriye imisoro n'uruhererekane muri Amerika baravuga ngo umuntu wese wakiriye amadolari arenze 600 agomba kwishyurira imisoro muri clinique na sober living hari abakoreshejwe tuvuge mu mazu ya sober living hari aba manager cyangwa ari aba living bishyuwe kuri zero na cash up cyangwa se bishyuwe cash ntabwo ushobora kujya kubaza umuntu uhaye amafaranga cash ngo ajye kuyarihira imisoro kandi wenda yakoze amezi 12 kugira ngo ayo nazabwire leta ko amezi 12 atakoze bizaba ikibazo gikomeye icya kabiri kuri clinique kliniki igomba gusobanura amafaranga yose yasohotse ava kuri konti ya kliniki uko abantu bishyuwe nimba ari 1099 cyangwa se ari W2 nimba barishyuwe nk'abakozi cyangwa barishyuwe nk'abafatanyabikorwa hari kliniki zatanze cash hari wenda n'izatanze check hari zatanze na money order cyangwa cash ya check aho rero bikomerera ni igihe nitujya gukora imisoro twese umwe azabura uburyo agaragaza ibyo yinjije n'ibyo yasohoye aho rero niho leta ihita igenda ikahita ibifata byose ikavuga ngo iyi ni fraud yakozwe buriya igihano gihanishwa umuntu utishyuye umusoro wa leta ku nyungu kiba gihagaze gite muri Amerika ntabwo ndabikurikirana neza ngo mbirebe ariko ni igihano gikomeye
byo nyine babona ko wakoreye amafaranga ariko kabudashobora kwishyura imisoro kandi udashobora no kugaragaza ko amafaranga yinjiye sindamenye igifungo cyangwa si minsi cyangwa si imyaka byanishwe kuri wore n'icyo wabwira abadukurikira hano kuri gasuku media icyo nabwira abantu America business yose ishyira hanze online ikanashyiramo guidance ndetse n'uburyo bw'ubujyanama bakakubwira ngo dore uko ikorwa byaba bikugoye ugasubira ukabasaba abakufasha kugira ngo bikorwe neza uwumva atazi uko bikorwa yahamagara cyangwa akegera bakamubaza bakamusobanura uburyo kibikorwa nuwaguye mu kibazo nawe yahamagara agasobanuza nawe bakamubwira uko abigenza ni ukuvuga ngo leta nimba yemera ko yakoze politiki yo kugabanya bino biyo by'abwenge mu bantu ikemereye business kikorwa +1 403 4734 abantu bose bashobora kubyuka mu gitondo bakavuga ngo dukeneye kugirwa inama dukeneye training dukeneye ibintu bitandukanye kugira ngo dukore neza business ah sante sante ngira ngo mwamwumvise bishop atanze umuburo mwiza cyane